ariko nanone hari ikindi kintu ushaka kubwira abakobwa niba ukundana n'umuntu sibyo wimuryarya ngo umubeshye yuko n'abana ufite cyangwa na mwana ufite ibyo bintu birasenya mufiyemeri wese ahari sibyo niba umuntu akubwiye ngo aragukunda ukabona nyine kagukunda niyo yabana kubeshya nako mubwiza ukuri agukunde cyangwa kwange umubwiza ukuri ati njye mfite abana cyangwa na nabo mfite abimenye nyine niba uri umukobwa niba uri umufiyemeri abimenye birangire birangire niba ari ugukundana n'abo bana bawe agukunde niba atanagukunze ntabwo uzajya kumubraming ni ikibazo ese aka kanya wabonye ya mashusho ya Yeruza ya Profeta Joshua yakubiswa ngo avuye ngo kurongora umugore w'abandi warayabonye ari amashusho abibonye ko sinabikurikiranye none nshaka kukubaza kwanza neza ko abagabo nabo badakunda stress uwo mugore akanyandikira mbwira ngumva ngo kurera ngo umwana umwe ngo nago byananira nase amubwira na babiri wabyaye bwa mbere byarakunaniye kubarera wowe uwo mugabo wanjye niwe uzabasha kurera babiri niba ari kwase wowe wundi se wera ngo nawe mujyane kwa nyirakuru asha umugore banze umwangana umuntu ese ubwo bundi wamukunda unago twariye umuntu usigaye urara wenyine reka nkubwire njye kurara njyenyine njye nta kibazo upfa kuba abana banjye bandari iruhande sibyo ariko ukumva umuntu amutwara yumvaga wowe umeze ute siyumvaga nyine yumvaga ari kwishima rero natuze noneho agahukahuye n'umunyotsi ubona divorce muri iminsi ziterwa n'iki sigaye ziriho hano sigaye uhura n'umugabo ugasanga avuye gukora divorce ugasanga ari kwishima nanjye nzi yuko ari umushuti wanjye simuvuze mu izina ejo ndi twahuriye ahantu nasohotse arambwira ngo ndi kumva nezerewe mu mutima wanjye ko akavuye gukora divorce avuye gusinya avuye gusinya asubiye bujene ya ariko ikindi kintu yishimiraga nuko afite abana ariko igindi akavuga ati nashatse umugore utanyurwa nibyo namuhaye umunyugore utanyurwa nibyo wamuhaye gute ugasanga niba umugabo aravuze ati uno munsi nda nahembye fata n'amafaranga ugiye gushopinga ikintu cyose mba ushaka umugore nanyurwe umugabo akamubwira ati uno munsi tugomba gusohoka ngomba kukujyana umugore nanyurwe ariko sibyo ntibirashoboka koko kumbi uyu mugore yacaga inyuma umugabo washake ko bakora divorce akajya kubana n'uwo wundi bande uwo mugore yashaka gukora divorce n'umugabo we akajya kubana n'undi mugabo mbese ugashaka kugira ngo amunanize amuca intege maze aho byagezeho bataryama mu cyumba kimwe buri wese aryama mu cyumba cye ese ibyo bintu byakubaho kuba utaryama n'umugabo we ukajya kurara mu kindi cyumba cy'abashyitsi ariko ngewe nibaza nyine ibyo bintu abantu byaba bipfira niyo mpamvu njye nahoze mvuga ati ese koko hari umugabo wagushaka ngo azaguca inyuma cyangwa se azagute mu nzu agende njye ntabwo yana mu nzu ngo agende nyine ufite umwihariko ntabwo yana mu nzu ngo agende kereka ubwo nyine nari n'umusazi byaterwa ni byaba si ubwo byaba byatewe n'iki haba hari impamvu wenda ikomeye cyane yatuma ava mu rugo akagenda ntago nibaza yuko abagabo bose ariko bafata imyanzuro yo kuvuga ngo reka mve mu rugo iwanjye ngende rega nawe hari igihe ibintu biba byaramurenze akavuga ati hoya aho kugira ngo njye nawe tuzicane reka nigendere none se wakigendera se ari wowe aho kugira umugore azakwica cyangwa umugabo azakwica watanze amahoro hakiri kare ase ibyo bintu muba mwaranyuzemo cyangwa se ibyo bintu byagiye bibatera izo depresiyo si byaba biri muri imwe mu bintu muri iminsi bisigaye bituma n'ingo z'abandi zisenyuka kubera ko niba abo bagabo mwahuriye muri utwo tubari barabareba bakabakunda
namwe kubera ko mubazi neza mushaka kubakina ugasanga wenda niba ari uko kuryamana muraryamanye ejo akumva ko agomba kugaruka mukongera ejo bundi yagaruka ugasanga hizi wawe wose mu mwamutuma ingo z'abandi zisenyuka bande hakwase bande ndavuga abakobwa mwese mumeze gutyo muri rusange niba umugabo uzi neza ko afite urugo kwa ko muri iminsi niba ari ikintu nzi ku bakobwa benshi basigaye bashaka kuba bateretwa n'abagabo bafite abagore cyangwa se bubatse kurushwa yaza guteretwa n'umuhungu uraho nyine ukiba muri gato arimo ibice bibiri mu bagabo arimo abahungu bataza agaciro k'umukobwa icyaricyo ariko umugabo ashobora kubaza agaciro k'umugore icyaricyo ari umuhungu nyine wumva ko niba mukunda nyine enjoy gusa enjoy nabyo kuvuga ngo urugo cyangwa iki ariko umugabo nyamugabo aravuga ati nge mfite urugo ngomba no kwirinda ngomba gukumira ikintu kitaraba ni ikibazo uyu munsi uwitwa Muyango uwitwa Kimenya umugabo we uwitwa Uwicyeza Pamela ndetse na Mugisha Benjamin ari we The Ben ndetse n'uwitwa Kenyson ndetse n'uwo witakundwa ni bamwe mu bantu uyu munsi bamaze gukora ubukwe ndetse batangiye uyu mwaka wa 2024 bubaka inka ariko ngo barara batambaye uyu munsi ngo ni abantu basigaye barara batambaye ariko ikintu muri iminsi isigaye kibazwaho ni uburyo bamwe mu bastari cyangwa se bamwe mu bantu basigaye bakora ubukwe bagatumira abantu mbarwa cyangwa se ugasanga babikoze bwihishwa nka Kenisoro we ubukwe bwarabaye ariko ushaka gusanga butaratashwe n'abantu batarenga vene sumurenge yakoze n'ubukwe nabyo namenye yakoze n'ubukwe ariko ngo bwitewe n'abantu batarenze 20 onyine azi we kugitya ushaka kuba wakora ubukwe n'utumira abantu cyangwa se ukabazanamo abantu ibaze natumiye abantu ubwo se ubwo waba we baba we ubwo rugo rwa Yesu ubwo utashaka gusesagura ko bajya bavuga ko mu bukwe abantu bese ubwo gusesagura niba udakeneye gusesagura uzareke kubukora ukora umurenge gusa eh he nawe nabonye abakora umurenge bagahita bakora n'agaretse busobe bagahita birangira bakigera mu none se ubwo si ubukwe bwo narinda wa mugani kujya guspendinga ejo uzabwirirwe uburare utangire guterana amagambo n'umugore wabiretse niba ufite ubwo bushobozi bwo gutumira abo bantu utavuga ngo ndi gusesagura abatumire niba mva rero yuko ugiye gusesagura byihore uko n'ubundi uko abantu bavuyemo baza bavuga icyo kurya n'icyo kunywa bageni ntabwo bajya bavuga bavuga imyambarire yabo gusa nta kindi ntose ubu nkubajije ngo mu bukwe bwa Muyango ubu wambwira ngo hari hari abana n'aba cyangwa wambwira ngo hari hari ibiryo n'icyo kunywa bari bambaye neza yego none se ese ikindi kibazo nyine n'uko cy'amatsiko mfite kano kanya nk'uko mukundana n'umusore cyangwa se n'umuhungu ugasanga umuhungu rwose ni saa kintu reka mbivuge gutyo yego ushobora kuba warongora umuhungu mfite ubwo bushobozi ntabwo ari ukuvuga ngo namurongora ahubwo twasheyaringa nagira icyo mufasha wenda afite ubwo bushobozi nkamubwira ati nyine wumva ko n'undi hari icyo ubumuhaye mbese kano kanya niba umuhungu ashobora kuza akakureba nyine ugomba gutera intambwe ya mbere nkamubwira ati ndashaka ko tuganira kuri bijezinizi ndashaka ko dukora ibi mu gihe nyine nyumvishe tugomba gushoyaringa nyine ndavuga mu magambo make wakwemera kuba utahomba umuhungu mu gihe uzi neza ko agukunda ariko nawe ushoboza afite ku buryo wamuha amafaranga cyangwa se wamubwira ati njyewe ubukwe byose nyine ndabyishyura ariko tubane wabikora icyo ni ikibazo cyangora oya ariko nabyo ntese hari ikibazo kirimo nyine ngewe nabikubaje nkawe nese nagushwa ari n'abakobwa badafite ubushobozi umuhungu aza akamubwira ati akira amafaranga basi niba umukobwa ni dota wari nyine afite ubwo bushobozi we ntabwo afite twabikora ariko no mu gihe naba ntabwo mfite kandi nawe ntabwo afite twakundana mukanibanira gutyo ariko ku giti cyawe ibyo nibyo ku giti cyawe nibyo ku giti cyanjye ahakwa ko n'abandi bo bakigendera mu idini bavuga ngo ngiwacu babonye tutagiye mu idini deba tutasezeranye babonye tutakoze ubukwe tutakoze maje namba ari kanzu byari umukobwa nzi udashobora kuba uyu munsi atamutabana atambaye reka nkubaze si uyu munsi umwe se none se ababyeyi baba badahari cyangwa abo ngabo badahari urumva ntabwo wabana n'umuntu ese ntabwo bahari
ni ngombwa ngo wumvire ngo niba ngo nabahesheje shema rega niyo wagenda mukabana na nyuma wenda bishobora no kuba kwe cyumva ko byaba mbere ahaga ibyo bintu ngiye kuri njye nyine mbyumva ntabwo byashoboka kuri njye sinjya numva yuko icyambere ari ugukora ubukwe ngo wambare irakanze icyambere ni ugukunda umuntu hari filime nigeze mbona nibagiye kuntu bayita ariko irimo story isa nkaho ibabaje kandi teye agahinda ni y'umugabo yarafite umugore ariko umugabo akaba akunda gukina ibintu by'urusimbi urumva ndi kugutera story ubwo uwo mugabo noho yajyaga ajya gukina urusimbi nyine kwa kuri nyine usanga abantu nyine ubarya nyine warabaye utuye nyine ari wowe muntu nyine muri casino ari wowe nyine urya abantu bose haza kuza undi mugabo mu millionaire bwose barakina niba avuze ngo umugabo nashete miliyoni uwo mukiri wagasheta miliyoni ebyiri ariko gahunda yari kugira utaya ari kumurya amaze kumurya akakunda urya umuntu kanamuguriza kwambwira ati maze gukurya wenda miliyoni eshanu z'idolari ngiye kukuguriza eshatu ukazimuguriza nazo ukazimurya ubwo umugabo akamubwira ati rero ikintu gihari ngiye kuguriza igihe gitoya gishoboka cyangwa se igihe wewe uzanzana amafaranga yanjye urabona ko nyine nakuriye kandi ntabwo ushobora kunyishyura ati sawa umugabo aragiye arakubita ashakisha amafaranga arayabuze neza neza yaba nyine yabaye umukene yaragurishije buri kimwe cyose none ubwo uwo mugabo yari afite umugore mwiza mu kugira umugore mwiza wa mugabo abona ko ntakiri kintu azamukuraho usibye kuba yamushyira agatego ku mugore akamubwira ati ufite umugore mwiza none niba bishoboka uzamuma ijoro rimwe ngiye turyamane mu gitondo uzagaruka ufate umugore wawe ubwo uzaba unyishyuye kazaba birangiye umugabo arajya abikubisa umugore umugore yenda kurira amubwira ati ibyo bintu rwose biragoye sinabishobora umugabo ati ko ariko bigomba kugenda biragenda bite bazanyica cyangwa bazamfunga umugore ati niba ariko byagenze n'ibyo ni wabyishoyemo reka ngende ubwo wa mukire yaragize ute yarafashe udufaranga dukira mbwa ati akira uzayamuhereza wenda azanitegura azaze wenda anagaragara neza nk'umugore uje kurarana n'umukire mu bwato wa mugabo icyo yakoze wohereje wa mugore imodoka aje kumufata ajya kuri hoteli basangira icyo kunywa arambwa ati icyo wakoreje hano se sukize yahise yarafite ubwato buba mu mazi yahise ajyana y'umugore sha yaragiye ikintu bakoze bararanye muri ubwo bwato urumva baranye muri ubwo bwato sinyibuka neza niba wararyamanye ariko icyo nibuka nuko umugabo byaje kumucangaho kuno uryamo uwo kibuka umugore wawe ari ukanga no rajya kuri ajya handi asanga harabariza mbwa ati amafaranga y'umukire urabiza uko yafite akabona inuzi ubwato bwose buracanye habaye ni nk'ubukwe noneho bateguye wowe wakwemera kuba aka kanya wakwitanga se wakwitangira umugabo wawe kubera ko ari imideni runaka ry'amafaranga kandi afite ubushobozi bwo kuba yaryishyura ukajya kuryamana n'umugabo runaka umufitiye iryo deni cyangwa se afitiye iryo deni byaba bigoye cyane njye mbanje kuweza ishusho ry'ibyabaye kuri filime njye nabonye ko byaba bigoye cyane kandi umugabo ashobora no kuba yanafungwa cyangwa se ashobora kuba yanamugirira nabi ibaze nk'umwe mu bukire bumwe dufite mu Rwanda agurije nk'umugabo w'amafaranga cyangwa se aramuriye mu rusimbi abuze inyishyu amubwira ati ufite ikigore cyiza rero cyabisabuze kukima mwereke ibintu nza kwikorera umugabo abonye nta bundi buryo avuga ati kari umugore wanjye n'ubu namusheta ubwo ijoro rimwe ariko niyo bikamurya ariyemeje nyine atanze bisabo inurumva icyiza kiba kirimo aho wenda navuga ni uko umugabo wawe abazi yuko ari icyo ugiye gukora kandi ari nawe wagusheza ariko we ku mutima wawe ntabwo uba unyuzwe ntabwo biba binagushimishije pe mu magambo make filime irangira nuko byarangiye banashwanye wa mukire n'umugore we bamaze gushwana nyuma baje kongera barisubizanya basubirana ariko umugabo azi neza ko yakoreye ikosa umugore amubwira ati ko ari wowe wabikoze byose njye uranziza iki nyine urumva ikosa ni iry'umugabo aya ariko ntabwo umugabo ukina urusimbi ni ukuri kw'imana abe nabyo gukina ngo biyare amanota baba we aho ngaho ahita anagenda bisa tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu
niki kintu ushobora kuba wabwira abakobwa bagenzi bawe cyangwa se wabwira abandi bamereke basa nkaho babubatse bumva ko uyu uri umukobwa cyangwa se ngo kuba uyu munsi washakara n'umugabo ngo atagukwa cyangwa se atagutanga inkwano kwa ko ngo ubaramaze gutanga ngo reka mvuge ko bamaze gutunga ubusuki niki wabwira abo bagabo bagifite imitekerereze imeze gutyo abagabo bagifite imitekerereze imeze gutyo nyine bumva ko umukobwa wese ngo utari isugi ngo nta nkwano bamutangaho sha nge nyine numva yuko ahubwo ari imyumvire yabo itari myiza ahubwo umukobwa wataye ubusugi nose ni gutu mu blaming nose reka none none nakubwira sibyo ese gutu ubusugi ni ikibazo kuri bo ni ikibazo ako nyene no bakubakobwa nta kibazo kirimo umukobwa ni utubusuki ese reka nkubaze ugiye ugashaka umukobwa ni isugi nsanze atarabyara sibyo wagera ugasanga nabyara we ni umutesa bivuga ngo isugi zuba nako abantu batari amasugi bubaho mumeze kimwe ahubwo abafiye meri bubaho ngo ni nabo basigari beza kurusha n'abakobwa turarenze ariko reba nka cya bisabo ko turarenze abafiye meri mubeshe sana cyo turarenze ufite nk'abakobwa barenga nk'ijana urusha ubwiza yesu umwami njyewe se kandi umuntu ushobora no kubeshya umugabo ati njye sindana byara ati n'uwo mwana bavuga ariko ndi kuvuga wenda n'urugero wenda ubaye ugiye nko gukora nk'ikinyoma ukaba utubwira umugabo ati njye sindabyara ariko reka nkubwire ashaka kuba yabyemo ugasanga wa wundi nyine utarabyayeho ubwo agatambwa ati wowe dore warabyaye umaze kubyara wowe nka batatu ahubwo bitewe n'ukuntu agaragara cyangwa se ukuntu ameze yes ariko nanone hari ikindi kintu ushaka kubwira abakobwa niba ukundana n'umuntu sibyo wimuryarya ngo umubeshye yuko n'abana ufite cyangwa na mwana ufite ibyo bintu birasenya uzi yuko z'umuntu yakundanye n'umukobwa bakora ubukwe naranabambariye bakora ubukwe nanjye nakubeshye nari nzi ko uwo muntu ari umukobwa wari uzi ko nari nzi ko ari umukobwa uwo mugore musanga afite abana yari umusirikare urumva tutazi ko yabyaye abana babiri b'impanga kumbi yaragiye ajya kuba ntakwande muri bene wabo ajya kubashyirayo abana n'umuhungu mva bamarana igihe kumbi we yarifungishije twajya tumaze ko mutabyara nawe akambwira ati sha nanjye simbizi ko urumva umuhungu niwe wari inshuti yacu twajya nanjye simbizi nyine ubwo bizaterwa n'ibyo nyagasana azakora none umwaka ushize nibwo batandukanye bitewe n'uko uwo mukobwa yabeshye umuhungu ko n'abana agira uwo mugore nawe bakora ubukwe bakora buri kimwe cyose umurenge biki aramubeshya ati ngewe ndi umukobwa ariko nawe wamubona ukabona ni umukobwa se tukibaza abo bana babahe rutipe niwe sinzi umuntu wo muri famiye y'iwabo mukobwa aje kubimubwira arabimenya n'amamesaje none akajya mucekinga agasanga ko undi yamubwiye ngo yagiye mu kazi kumbe yagiye kuba ari kumwe n'abana niyo mpamvu mvuga ngo umukobwa wese nako umufiyemeri wese ahari si ibyo niba umuntu akubwiye ngo aragukunda ukabona nyine kagukunda niyo yaba anakubeshya nako mubwiza ukuri agukunde cyangwa akwange umubwiza ukuri ati njye mfite abana cyangwa nanabo mfite abimenye nyine niba uri umukobwa niba uri umufiyemeri abimenye birangire niba ari ugukundana n'abo bana bawe agukunde niba atanagukunze ntabwo uzajya kumuburayiminga ni ikibazo ese aka kanya wabonye ya mashusho yaruza ya profete Joshua yakubiswa ngo avuye ngo kurongora umugore w'abandi warayabonye ari amashusho yabibonye ariko sinabikurikiranye none nshaka kukubaza ubonetse ari nk'umugabo wawe wabonye yaguciye inyuma ukabona bamufashe amashusho nk'ariya wakora iki nk'uko profete uko wamubonye imateka tuvuge ko ari umugabo wawe yego mana yaguciye inyuma bageze hano niba umupasiteri agiye gusengera abantu uwo mugabo arahahingutse bahise bamukubita ikiso bya bindi ngo bamukubise ikiso
baramwirukangana genera yambaye ubusa wakora iki ari ubura ari umugabo wawe profeta ari umugabo wawe cyane cyo giye ahubwo nyene namubwira akabahagaritse no kubwiriza kubwiriza iki kandi yamuze gufatirwa mu cyaha oya akozi kujya imbere y'abantu ufite igisebo nka kiriya none ari n'umugabo wawe ngaye baze nawe none icyo gisebo kiba kikuriwe ngagiye kubwiriza abantu bamufasha amashusho nkariya bakayashyira ku Karwanda ngambya nawe ahantu uzaca bazavuga gute ari umugore wa ari umugabo wawe ari umugabo wanjye bazagushyira hiri hezina dore wa mugore wa wa mugabo bafatanye umugore w'abantu ariko ndeka n'abagabo ntibazabajya gukora ibintu wa mugore wa mu profete abagabo ntibazabajya no gukora ibintu no guca abagore babinyoma bajye bajyana subunavuga gute hantu bazuko bitari bubagireho ikibazo Jesus n'imbisha asubundi bundi yamusanze hera yarari mu maroji akwa yamuzanywe yamuzanywe niba namugoraje yari mu maroji ngagiye kumusengera ngafite ngafite harya ngo nikira ngafite imana irutiza abandi ngo asenga cyane barusha kwizera ariko ye uko ninde utizera ushaka gusanga kwizera kwa wari guke akantu niko kabi karusha abandi kwizera sha no gusanga uwo ngwa ahubwo bari bagiye gusengera bari bagiye kumusengera ibyo mu buriri ejo mundi hari ni status yawe niba nabonye mbona rwose ufite amahi agahinda n'amayira mbona washyizeho za emoji nyinshi zirira ndetse tuje kuganira barambwira ati umukeba nkozeho byagenze bite nyine ukuntu byagenze urumva nari ndi hano kuri Great Hotel ari nimugoroba nari naje mu kazi noneho njya kubona mbona wabo umuhungu barampamagaye nanubwo ari wabo mbona umugabo arampamagaye apa umwana arampamagara nyine ashaka kumenyesha ko nuza mushiki we mukuru yageze inama mu Rwanda No, aramuma nyine turavugana urumva n'umukongomani na kinyarwanda zi turavugana arambya nyine akashaka kumbona ashaka umwana nyine we yamubonye kurumva we baje kumutora mu gitondo mu rugo naragera mu kazi arambya ndashaka kukubona kuko rwose ndifuza kukubona niwe mu kazana mukuru tuzi abandi rero baba bari kumbwira simbazi nzi wowe Jenaragiye navuye hano ndagenda ubwo nyine mbere yuko ndagenda ndabanza ndabasuza barambwira ngo ndashaka icyo kumwe ndagenda kuri botike nyine ngira uko mbigenze none turenjenga twese turabyina turishima nyine turasaba urumva amasaha yakomeje gukura igihe mbabwiye yuko nge ngomba gutaha baranyangira barambwira aho yanago wataha burije urarara ndavuga se ku mutima ko bitemeye kurara kwa nyoko bukwe n'umugabo wawe ariyo biragenda bite ndavuga ati okay niba mudashaka ko njyewe naha kadukomeze noneho tumwe yego ubwo nyine turakomeza turenjoyinga umwana ndanamuryamisha buracya umwana yabyuka ndamutunganya kurumva nari mfite ikiganiro ngomba kujyamo n'akandi kazi nagombaga kujya gukora umwana nyine ndagenda ku muhanda nkora ibyo nkora ndamugarura musigira nyirakuru noneho ngiye mu gihe ngeze mu rugo njya kubona mbona umukeba rero saze mbona umukeba aranyandikiye amagambo atari meza igitabo ngo kirekire anyandikira mesaje umuvugo nanjye namwohereje voice mbwira ati si ibintu uri kumbwira ni ibiki ubundi wowe wabaye iki ndamubwira ko njyewe ibintu urimo urambwira simbizi anyandikira amagambo menshi mabi ndavuga ati okay arindi jambo nigeze musubiza kuva namwohereza iyo voice akanyandikira igitabo ese mpamagara umugabo ndamubwira tuva nkubwire babarira unyamira umugore wawe babarira umwiyame sinkeneye yuko yongera kunyandikira amagambo nkari sinzi ikibazo bafitanye bo
urumva icyo kibazo kiza kuri njyewe niba umuntu mwaratandukanye sibyo wowe waramujyanye nyine bagutega papa urumva nyine ni kudeta niko nabivuga urumva wowe yakurikiye umugabo mugabo noneho kanana nabikubyiza yakurikiye umugabo wanjye akurikiye amafaranga yiwe sibyo yego abonye yuko umugabo amafaranga naye agifite nibwo yatangiye kuzana induru mufungo ushize tangira kuzana induru nkaye mbona umugabo stress ibiki umugore agahora nyine atera umugabo stress sinzi niba umugabo ari gusangira n'abagabo bla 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 byagenze gutya kagenda no mu kabari akajya kurwanayo umugore uwo mugore akajya kurwanayo amakuru akansanga aho ndi nituriza njye kandi yaragutaye gatuzi ubwo ugasanga niba umugabo ari aha ngo bwari kumwe na bisabo akaza kuneka nyine we akajya kureba umugabo wiwe ari kunywera akarwana n'abantu bahari niba abonye umugabo wiwe hari umuntu uri kumusavinga neza ndashaka kurwana nonese ni gutuza njyewe ubundi ni gutuzambwira ngo umugabo wawe ngo tuba turi kumwe urumva unarangiza ngo nkaba ndi kumwe nawe wabo namushyize mu mugozi ndamuzana hasi bwo kwaho yaciye ngo itajya haca urwango uwo mugabo ni mujya mugira amahoro ruharuhaca narujya ruhaca nazanye no kwemera ngo haca urwango ntarwo ahubwo abagabo nyine baba barajyanye bo babona itandukanye arareba uwa mbere akareba uwa kabiri akabona n'ibintu bitandukanye bidahura ko numva umugabo ashaka kuba yarabihiwe niba bimeze gutyo ko nzereza ko abagabo nabo badakunda stress uwo mugore akanyandikira mbwira ngumva ngo kurera ngo umwana umwe ngo ntabwo byananira nahise amubwira na babiri wabyaye bwa mbere byarakunaniye kubarera wowe uwo mugabo wanjye niwe uzabasha kurera babiri niba ari kwa se wowe wundi se wera ngo nawe mujyane kwa nyirakuru ko mbona bizarangira umugabo agarutse ubwo uzamwemera njyewe sha byamusaba process ndende ubwo umugore y'amaherezo ni ayo bizagenda bite ko numva ahubwo agiye kuba ikibazo kurumva umugore agiye kuba ikibazo ahubwo se turi umugore turi abagore babiri ni batatu nyagasani muri abagore batatu ku mugabo umwe kandi ni njye mugore mukuru bivuga ngo mwasangiye umugabo umwe muri abagore batatu sasa mwese abatera inda uwa gatatu ntabwo byamworoheye uwa gatatu gusa uwa gatatu wabashaka nyine guhangana n'uwa kabiri kandi njye mba ndaho nimereye gutya ubone ko nabonye urucyuke kubarusha mama no stress nabonye urucyuke kubarusha niko ye rega namubyariye abana beza mana we arege azagaruka akagutamo akanana yemo nta kibazo pfa kuba n'ubundi ari umugabo wanjye ukeneye umugabo pe ukeneye umugabo rwose abantu mudukurikira rwose mwihanganiye bisaba afite umugabo mfite umugabo twatandukanye ntabwo mfite umugabo nta mugabo mbana nawe umbabarire mbi wacu wisubiriye kwa mama nubwo ntawe uhari ariko mbiwe bisa reka ubwo rero ibyo byose niba imesaje agomba kuyumva igomba kuzamugeraho rwose nanga abagore bigira ukuntu ahagaze uriya n'umukecuru ushobora no gusanga nyine atanayi sobwo uzafata cya bigi ugihindukiza byange yagafata inzovu fate n'akamanike hari ka jirafa aho ngaho uvuga ngo ugiye gufata inzovu ugasanga umuntu arakomeye undi ntakomeye ariko kiriya kigore kigenda kinasebye umugabo wacyo cyose mba mbizi kigenda kimusebya mani niyo waba waratandukanye n'umuntu ubisabo ngo aroroshye mva pro nta bintu byo kugenda umusebya ko ntabwo uzaho muzahurira njyewe yankoraho iki se bisa ko ushobora kuba ukomeye nta kintu yankoraho bisa uba uroroshye cyangwa urakomeye bizwi n'umugabo niyo mpamvu azagaruka ngo ni ikibigi
kibidosha asha mugoro banza umwangana umuntu ese ubwo bundi wamukunda unagutwariye umuntu kanko none no urara wenyine rika nkubwire nje kurara nyenyine nje ntakibazo pfa kwa bana banje bandari ruhande sibyo ahako ukumva umuntu amutwara yumvaga wowe umeze ute simvaga nyine yumvaga ari kwishima rero natuze none uhagahuka huye n'umunyotsi bagutwari inama umva wa mugore none nabikubwiza ukuri umva jya mu jya mugira n'ukwihangana koko umva mbikubwira jya mu kibuga none tugiye guhangana bisaba waruzi imbere siwe wuyu ubu ngubu twinjiye muri 2024 bagutwaye inyoni ubu ni gutya ntabwo twaye inyoni urake izi zaza kukonera ehe yewe n'amakuru afite barizana ntabwo tubazana kandi baragutwaye inama n'inyoni yayo ubu nyine sibyo ubu nabaye mature enough mbega abagore murakoze murakoze reka tugushimire inyoni reka izagaruka abaye ubu inyoni iri gutera ikwerekezaho akajya amenya yuko hari abana batoya mani bagifite itoto nkawe ufite n'ibisabo njyana nubwo nitukuza abandi ubwo baritukuza babasa nk'umukororombya nyagasani reka turangiza hano ikiganiro murakoze bisa